nanjye umumotari byambabaje bakimara kumbwira inkuru uko byaraye bigenze nabonye ibihumbi bine Erika nanjye buriya ari boss wanjye ariko uko byagenda kose ndatanga bitanu ntabwo rwose nzi neza ku 12 tuzabasha gushyingura muraho neza mwihangane kubwo kubura umuvandimwe wanyu kagabo nkaba nasabaga gashema kaguruka umugezi w'ubutumwa nari muzane gashema awiyo gashema iyi ni impozamara iturutse muri turi kumwe radiant yacu radiant nayanyu aya ni ubwishingizi kagabo yari yatanze muri turi kumwe radiant yacu bara nta kibazo turi kumwe n'ubwishingizi buhendutse bw'ubuzima butangwa na Radiant yacu nkaba nashishikarizaga abanyarwanda mwese kubujyamo turi kumwe rero n'ubwishingizi bukingira igihombo giturutse ku mpanuka zitateganijwe cyangwa igihe ushaka kugira ibyago bitunguranye turi kumwe iri mu byiciro bitatu bitandukanye hari turi kumwe yitsinda turi kumwe y'umuryango na turi kumwe y'umuntu ku giti cye ushobora gutanga amafaranga 500 igihumbi 2 5 ibihumbi 10 bijyanye n'ubushobozi bwawe Igihe urwaye ukajya mu bitaro uhabwa insimbura mu gizi ya burijo. Igihe ugize impanuka ikakuviramo umuga bwa burundu uhabwa impozamarira ikuba inshuro igihumbi bijyanye n'ikiguzi cy'ubwishingizi bwawe. Igihe witabye Imana uzize impanuka umuryango wawe uhabwa impozamarira ikuba inshuro igihumbi bijyanye n'ikiguzi cy'ubwishingizi bwawe. Nanone kandi iyo ugize urupfu rusanzwe uru rw'ikirago umuryango uhabwa impozamarira ikuba inshuro 200 bijyanye n'ikiguzi cy'ubwishingizi bwawe. Akarusho kandi nuko kwishyura no kwishyurwa byose bikorerwa kuri telefone yawe iberewe mu rugo ukanda akanyenyeri 5 3 1 urwego ukurikiza amabwiriza muri Radiant yacu isezerano ni isezerano inkuru y'ubuzima bwanjye uko byatangiye naho byarangiriye Mbere na mbere ndashaka kumenya ko Shamika ari umwana wawe cyangwa ari umwana wanjye. Ko ndamurebana. Ubwo ni mushaka kujijisha. Ni kuwe. Shamika ari umwana wanjye cyangwa ni wakabondo. Ariko ibyo ngibyo wagombye kugenda ukabibaza nyina w'umwana. Higiro, ca bugufi no kurura menya byinshi. We. Ubwo natusha kumisha. Shamika ari umwana wakabondo cyangwa ari umwana wanjye. Ariko se wa mugani wa kabondo wagiye kubaza nyina w'umwana kari umenya se Ariko mana nkubu nakoshereje ikinyawera gituma nkora ibintu nk'ibi ngibi koko Kabondo rwose ndagusabye nciye bugufi Ariko ngize ukuri Shamika n'umwana wawe cyangwa n'umwana wanjye Mba nkubwire amakuru mfite nuko ari umwana wanjye kuko nyawe yatujye gutandukana yaratwita inda yanjye kandi nta kindi cyatumye dutandukana nuko baba byivanze bakakutubana
ariko shiri usuko tugenda dukora ariko mbona urushaho kuba mwiza kwa nawe uje ureka no kuri simpubesha wowe ntushobora kubyumva uzi usetse mba mbona wakomeza ukansekera ureka ariko nawe uzi ko ntera isoni mukecuru umwanje ahubwo se shiri kubera icyo nagiye gushaka n'agahungu gatindi koko ubu se ushatse kuvuga iki ako nawe ntukarakare reka mbangira ngo twibutse ibyahise ariko ubwo ubugira ngo nkorogoshore gusa uriya muhungu twarakundanye kandi dukundana cyane dukundana tukiri abana nge sindi ni kwibaza impamvu uri kumwita ngo ni agasore k'agatindi basi ibyo reka tubyihorere ahubwo se wazamunyeretse tukamenyana ntabwo ari ngombwa kugira ngo umumenyeshe rero rwose ndumva byose utabishaka da sinzi impamvu ariko njye mfite n'ikindi kibazo buriya mwabereye aho gusa nta kintu mwakoranye ntabwo mwe mwararyamanye ariko watoboye ukareka guca ku ruhande ukavuga icyo ushaka kuvuga ukakivuga koko bamubwire sheri njye buri mfite impungenge kuko siniyumvisha ukuntu shamika aba yaravukiye amezi atuzuye ariko wa mugabo uri umuntu uri inyamaswa uri iki koko ubu kuba narabyaye umwana wanjye nkamubyara amezi atashyitse icyenda bakamumbaga mu nda bakamuteruramo nicyo kikwereka yuko ishobora kuba umwana atari uwawe ariko wirakaramba nyirango ndebe ukuntu witwara none se shamika batari umwana wanjye nkabamukunda urumva byashoboka ahubwo nimugoroba ndaza kubasohokana reka mbisa za nta kibazo nanjye nkabibona burya kabundi no bakundanaga mbere yuko aza kutubana niwe sha ufite nimero zawe umugabo wanjye wowe mugabo wacu wa wundi usigaye aba hano ndazizi simbwire nzishyiremo umuhamagare nzandike Sawa abantu babaye iki Nawe sanze kukwitaba ntago nyitabye Uso ku mama yabaye iki Dore bira ipapuro bimereze Bireze bira ipapuro umuyaga ujye gutwara Mwasu musazi. Kwezi sitanti. Mubigaragara biraboneka ko atameze neza. Usko muri rupapuro handitseho ngo yahaye amazu yose wa mugabo bashakanye. Ngo gute se kandi bara Gute kandi baravuze yuko bose bazajyana ku mitungo. Mubigaragara ibyangombwa byasohotse. Ku mazina y'umugabo gusa kandi uko mbibona hariho n'abagabo kwiki mm-hmm.
Kamika, ngwino twihisha ariko. Kamika zimana, ngwino twihishesha. Ntabwo wamenye ko abayobozi bari kudushaka ngo twakoze amakosa. Kamika, ngwino twihishe. Humura mwana wanjye, we ntacyo bagutwara kutabisinyiye se. Humura. Ntacyo bagutwara, humura. Kamika, ngwino twihishe. Kamika, uguzi yuko papa wawe yaje bamfunguye wabimenye ngwino kamika. Kamika, ngwino. Apu, nako. Kamika, ngwino ariko ngwino. Apo, nako nibutse ko ntacyo papa wawe azadutwara ari muri gereza afunze. Kamika, uzi ko bashiki bari babyihishe inyuma aribo batugize gutya sha. Kamika, mukesha Imana agapfa, ndekera umwana. Ako mukesha, n'ubu koko ibyo wavuze ugiye kuba urumuruzi wa muruzi. I don't know what I'm saying. Ari hagati imyaka 5 n'10 maze mu rugo. Yagashore. Bagomba kuza nyine bagasanga ibintu biri mu rugo biri. Hari urukundo nyine utagira uburyarya. Inyanya ayi bibyanyabyo. Ako bebe. Amen. Je hari ikintu nabonyemo nyine. Uribaza kuba badusanze mu kazi kangana gutya kandi usanzwe ufite inzu nini. Ako jeri uziko uri uri n'umwirasa. Njanga inzu nyise abantu bafite muri Kigali ni bangana. Babonye ukuntu bageze hanze babonye zazi n'izikodeshwa barambaza ngo n'izi nyiza bose. Ntabwo tugiye babonye ukuntu bahise bemeza. Cyakoze nibyo pe. Yeah, of course. Babe. I love you. Babe. Waretse tukaba hano tukajya kwiganira mu cyumba. Si bebe nzakubwira kugeza ryari. Urabizi ko dufite ibintu byinshi twumvikanye kandi ujye umenya ngiye ko ndi umukobwa w'umutima. Ujye umenya ko ngiye nzi kurinda ijambo ryanjye. Ndumva twaganiriye hano nta kibazo batwaye kandi mbabariye n'undakaze. Okay, boss. Jesus. Shuri, mbonye ukuntu wese urakara. Oya, ntabwo ari uburanga. Ahubwo nyine mba nshaka ngo twuzuze ibyo twashyizeho. Okay, njye cyo ntacyo bintu nkwaye. Icya mbere ni uko baduhaye amafaranga. Ahubwo, njye kuhita ntangira dupange gahunda yo kujya mu rukiko kugira ngo ubone ko ibyo mvuga biri serious. Merci. Yeah. My baby. Merci ndagukunda. I love you too. You will come. Hey, kaze neza mboga zizanye. Mwiriwe. Izo kumva kugisha mwese mukanyihorera habaye. Susa, hano habaye. Cicicera arabibwira haguruka nicara.
Nyawe, urihangana ibintu byose byagenze uko utabishakaga. Buri muntu wese uranga yamaze kumenya ko Shamika arimo ikibazo. Nyawe, ndashaka kumbwire kandi umbwize ukuri kuzuye. Shamika nuwandi. Kundeba se, windeba. Buri muntu wese urafite amatsiko, muvuge umuvugire mu ruhame. Tubimenye. Murashaka kumenya ukuri? Cyane. Shamika nuwakabonda. Ngo? Nyawe ugize ngo iki? Icyo utumva se ni iki? Avuze ko ari uwakabonda. Kabondo niwe ngewe. Kabondo impanga kwibuye. Nyawe rasubiye mu byuvuze. Asubiye mu bikise. Agushakiye kutije ko tukuruguture mu gutwi wumve neza. Ko mwumva mutinze. Ushaka kumenya ukuri se? Ushaka ukuri koko? Nakubwiye ngo umwana ni uwakabondo. Ngewe. Kabondo ngewe.